twirukacu reka tuvuge icyiza wavanye mu rupfu simperu kwizera kinyongere ukwemera nubwo twashegeshwe n'ibyago by'agahomamunwa nubwo rubanda badukwemye tuzatura mana nubwo amahanga yavuze ngo tuzi kwicara gusa tuzareka ko twigabanyamaraso w'ibinobero yesu uduherekeze uwo gushima utanga amahoro uzatubera urumuri uzatubera umuhoza uzatubera inema ntagatifu ibyayo mwirinde ituze tumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo. Abakristo bavandimwe mbifurije icyumweru cyiza. Turi muri ya gahunda nyine yatumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo. Uyu munsi rero ni ku cyumweru mbiteguye isomo rizabagera ejo kuwa mbere, ariko hagati aho mbifurije icyumweru cyiza. Munsi rero turafite ibintu byinshi turi busome kubyerekeye nyine mutagatifu Kizito Mihigo, inyigisho ze muri cya gitabo cyatumenye, kandi tuzirikane ubuzima bwa mutagatifu Kizito Mihigo muri gahunda yo guhoberana n'ubumwe n'ubwiyunge, kugira ngo tubeho mu mahoro kandi tuzapfire mu byishimo bya Nyagasani. Niyo turimo rero, niyo tugikomeza ubu ngubu. Reka rero tubanze tweragize Imana kugira ngo itugende imbere ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima yawe ukamera ukunde, ohereza Roho wawe byose bibe bishya ntizabone guhinduka. Dusabe Imana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe kundi bitunganye no kunogerwa nawe iteka kwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Uyu munsi rero mutagatifu Kizito Mihigo aragira ati, tugeze ku mutwe wa 18. Gushimutwa kwanjye no gufungwa rwihishwa. Ku ya 6 Mata mu gitondo, umunsi umwe mbere yo kwibuka, mpamagara Olivier umutekinisiye wanjye w'amajwi n'amashusho, ambwira ko indirimbo show clip nshya yarangiye. Mva mu rugo rwanjye n'umushoferi wanjye ahagana mu masaa 5 ngo njye kureba no gufata indirimbo show. Ubwo byari ku cyumweru, imvura yaragwaga kandi nta modoka nyinshi ziri mu mihanda. Igihe turi ku matara hagarika imodoka Feu Rouge hafi y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda, umuntu ahondagura ku muryango w'imodoka nicayemo. Urugi ntabwo rwari rufunze mu buryo rutafunguka, bloqué. Muri icyo gihe sinzi uwo yari we. Umugabo wari wambaye civile akingura urugi yinjira mu modoka yicara uruhande rwanjye. Aha ndamumenye, ni umupolisi nzi, umugenzuzi mukuru Atanazi Ruganintwari. Kizito, wabonye ko imvura irimo guca ibintu? Yego, ariko hari aho ushaka ko tukugeza nyakubahwa? Oya Kizito, tugomba kujya kureba komiseri. Komiseri nde? Gasana? Yego, Emmanuel Gasana
ni komiseri mukuru wa polisi y'igihugu y'u Rwanda. Mbwira umushoferi wanjye kunyura ku cyicaro gikuru cya polisi ku Kacyiru mbere yo kujya kureba umutekinisiye wacu. Duhita mu mayira abiri maze wa mupolisi wambaye imyenda y'abasivile adusaba guhagarara umunota umwe. Umushoferi arabikora, arambwira ati urabizi Kizito, ngira ngo ibyiza no kugenda n'imodoka yanjye, turaza guhamagara umushoferi wawe aze gutwara inama irangiye. Igihe mvuye mu modoka umushoferi wanjye agira impungenge, ashaka ko twumvira umupolisi ariko musaba gutuza, kugenda no gutegereza ko bamuhamagara. Mu by'ukuri ndumva ko bidasanzwe, ariko sinshaka kwerekana ko ntashaka kumvira cyangwa gukoresha amarangamutima na gato imbere y'umupolisi waje kunshaka ku itegeko ry'umuntu uri hejuru ye cyane. Sohokana na Atanazi twinjira mu modoka ye yera y'ubwoko bwa pickup Toyota Hilux, ifite imbere ahicarwa habiri hafite amadirishya yijimye abantu bo hanze badashobora kubona imbere. Itwawe n'undi musirikare wa polisi nawe nzi, umugenzuza Afrodis. Ninjiye mu modoka nicara mu ntebe z'inyuma. Atanazi yicara uruhande rwanjye ati Kizito, telefone yawe ngendanwa nta muntu ugomba guhamagara. Ntangiye kumva ko atari ukubonana bisanzwe na komiseri, ahubwo ndibwira ko birengagije inama nagiranye n'umuyobozi w'ibiro bya perezida na visi perezida wa Sena. Nyuma y'iyo nama twagiranye bari bambwiye ko nta kibazo kirenze, ariko umenya atari kubiri. Imodoka ya polisi ntiyajya ku biro bya komiseri, ahubwo ijya mu mujyi rwagati. Tuzenguruka umujyi inshuro nyinshi, mbajije aho tujya ntihagira n'umusubiza. Umupolisi wari wicaye iruhande rwanjye yari ahuze cyane kuri telefone ye igendanwa. Mbona arimo kwakira amabwiriza. Nyuma y'igice cy'isaha turi mu mujyi rwagati tuzenguruka, Atanazi abwira mugenzi we guhindura icyerekezo akajya Gikondo. Imodoka rero iramanuka gahoro gahoro yerekeza Gikondo. Ni mu minota 10 uvuye mu mujyi rwagati. Twinjiye mu gipangu gifite amazu imbere asa nk'ibiro. Ni ahantu hitwa kwa Gacinya Rugumya ni generali w'ingabo z'u Rwanda umaze igihe kinini ayobora inzego z'iperereza na polisi mu buryo butamenyekana zikora nko mu ibanga. Azwiho ibikorwa byo kwica urubozo igihe abaza abantu muri ayo magereza adasanzwe kandi atazwi. Yego, turakomeza mu kanya. Igihe yinjiye nsuhuzwa neza n'abasore babiri bicaye inyuma ya za modoka ahabanza ukwinjira. Nereka icyumba cy'inama iburyo bw'ubwinjiriro. Nicara muri icyo cyumba ntegereje ko haza umuntu kumvugisha. Abantu bose baragenda, sigara njyenyine muri icyo cyumba gisukuye cyane. Nyuma y'iminota igera ku 10 abapolisi bamfashe baragaruka barambaza. Abapolisi bafashe nyuma y'iminota 10 abapolisi bafashe baragaruka barambaza, Kizito, waba uzi icyo komiseri ashaka kukubwira? Ntabwo mbiruzi rwose, ariko hari indirimbo y'abantu bose bavuga kuri ubu, birashoboka ko yaba ariyo. Sawa, abapolisi babiri basubiza batyo baragenda basiga muri icyo cyumba cy'inama. Nyuma y'iminota 10 baragaruka barambwira ngo sohoke nsubire mu modoka. Imodoka iva kwa Gacinya igeze mu muhanda ukurikira werekeza kuri Majerwa, ububiko rusange bw'u Rwanda. Imodoka ihagarara hagati mu muhanda, bazimya moteri. Ubwo bimaze kuba hafi saa 7 turi mu modoka ihagaze rwagati mu muhanda nk'iminota 20 mu muhanda umwe nyabagendwa cyane Kigali. Igihe mbajije ikibazo kugira ngo menye ibyo turimo gukora ntibansubize.
nyuma haza ijipe nini y'umukara ihagarara inyuma yacu. Toyota Land Cruiser V8 ifite amadirishya yijimye. Havamo abahungu babiri bananutse bambaye nabi berekeza mu muhanda mu modoka yacu. Barinjira, umwe yicara iburyo bwanjye undi yicara ibumoso bwanjye. Ndabasuhuza ariko ntibansubiza. Umugenzuzi mukuru Atanazi avugana n'abantu bari muri V8 inyuma yacu mbere yo gusubira mu modoka yacu. V8 iragenda. Tubaye batanu muri Hilux yacu. Imbere hari Atanazi na Aphrodis. Inyuma turi batatu. Nge ndi hagati nkikijwe n'abahungu babiri bambaye nabi. Bakristo bavandimwe, ndumva mwumvise amagambo yanditse mu gitabo cya Mutagatifu Kizito Mihigo. Aradusobanurira muri make uko abantu bamujyanye bamugambaniye. Muri make bari bamugambaniye. Abangaba bari kuvuga baje bakamusanga mu modoka bagakubita urugi. Ngira ngo murabona ko ari abantu yarasanzwe aziranye nabo, asangira nabo, asocializinga nabo, agira ngo mbese wenda hari ikindi cyiza bashaka kumubwira. Ariko mwibuke ko Kizito yari amaze iminsi ahigwa, nkuko chapter za mbere zibanza zatubwiraga. Bari bamaze igihe bashaka kumujyana kumufunga. Ariko urabona rero ukuntu bakora. Baraje bagusanga mu modoka yawe no gukidinapa. Kubera iki abantu niba bafite icyo bakurega bataguhamagara ku mugaragaro cyangwa ngo bazi wawe bakomange bakwereka ikarita y'akazi, bavuga bati turashaka kuguhagarika, turashaka ko wita ubucamanza, cyangwa se turashaka kufungwa, cyangwa se hari icyo ubutegetsi bukubaza. Kubera iki leta y'u Rwanda ikidinapa abantu? Nukuvuga nukubuza uburenganzira umuturarwanda, kuko umuturarwanda wese afite uburenganzira bwo niba yakoze ikosa leta ifite uburenganzira bwo kumuhana, ifite uburenganzira bwo kumujyana mu bucamanza, ariko ntabwo ifite uburenganzira bwo kidinapa abantu. Abantu ngo bakabafata ngo bakabajyana babafunze mu maso ngo bataburemba batareba. Se murabafungira iki mu maso mubajyana ahantu muri izo nzu za torture? Umwene gihugu afite uburenganzira bwo kubaho neza. Niba akoze amakosa leta rero ifite uburenganzira bwo kumuhana, ariko kumuhana bitari bya kinyamaswa. Umuntu yivire nko mu nzu arimo aritemberera mu mujyi yagiye guhaha, abantu bakamufata bakajampinga mu modoka, ngo imodoka yitaho n'umushoferi ngo wowe ngo turakora. Ni ugufata umuntu bunyago rwose. Abantu bari muri leta y'u Rwanda, turabinginga kugira ngo mugerageze kuba ufata abanyarwanda neza nk'aba citizen banyu, not kubafata nk'inyamaswa cyangwa se nk'abantu mushorera nk'intama. Ni byiza kuhana abantu bakoze nabi cyangwa se kuburanisha abantu, ariko ni byiza no gutereta abantu nk'abantu kabone nubwo baba bari mu byaha, kuko amategeko y'u Rwanda n'andi yose ari ku isi hose ateganya ko umuntu wese aba ari innocent until proven guilty. Ni ukuvuga ko umuntu aba ari umutagatifu kugeza igihe ibyaha bimuhamye. Rero gufata umuntu ukamuhirikira mu modoka ukamukubitaho ibintu ngo bipfuka mu maso ngo umujyana hatazi, ukamujyana utamubwiye, ntazi n'abamufashe ntibamweretse n'ikarita y'akazi, ibyo ni ibintu by'ubunyamaswa. Please mubirekeraho, mufata abanyarwanda nk'uko andi mahanga nayo afata abasitizeni bayo. Gukora amakosa bibaho, guhanwa bibaho, n'icyucamanza bubereyeho, ariko ntimugatwara abantu nk'inyamaswa cyangwa mukatwaraho bunyago. Ntabwo ari byiza. Ntabwo bituma twumva abanyarwanda turi hanze twizeye umutekano igihe cyose twadutahutse. Ngira ngo muzi neza ko hari impunzi nyinshi z'abanyarwanda ziri hanze zananiwe gutahuka, kuko bavuga bati ese nitujye hari ahantu ko twumva bahari bafashwe nk'inyamaswa, twe nitujyeho turafatwa gute? Nicyo kibuza abantu benshi gutaha. Abanyarwanda bavandimwe, dusabire igihugu cyacu, dukomeze tugisabire kugira ngo ubuyobozi buriho bureke kujya bufata abanyarwanda nk'ingwate.
kubafataho ingwate, kubatesha umutwe, mukababuza ubumuntu, kubuza umuntu. Ereka umuntu ikarita y'imirimo yawe, nawe ntazaresistinga abayobozi baje kumubwira ibyo yakosheje, ariko wimufata nk'uko ufata itungo ufashe mu isoko, kandi mu isoko urabanza ukarigura ukavugana na nyiraryo. Ntabwo wajya mu isoko ngo ukidinape ihene z'abandi cyangwa intama z'abandi zikubite mu modoka, ngo niba mushaka amafaranga nkurikiraho ngenda yabaha. Oya, uvugana cirikanye na nyiri ihene, na nyiri intama, na nyiri inka yaje kugurisha, na nyiri inkoko. Ayo matungo niba nta mushaka kuyakidinapa, kuki mukidinapa abantu? Rwose dukwiye kubasengera kugira ngo murekera gukidinapa abantu, mufata abantu nk'abantu, mugire ubumuntu. Kandi nimugira ubumuntu, igihugu cyacu kizarushaho kuba cyiza, kirushaho no kwiringirwa no kwizerwa. Kizito rero bari bamugambaniye nuko bamufashe, nta byinshi ndenzaho, mwabyumvise muri Bibiliya, muri Matayo, nawe aratubwira ukuntu Yezu Kristo nyine bamaze kumugambanira, yagize icyo abwira intumwa ze. Yaravuze ati, nuko Yezu arababwira ati, iri joro ibigiye kumbaho biratuma mwese muhungabana, kuko handitse ngo nzakubita umushumba maze umukumbi w'intama utatane. Ibyo muri leta y'u Rwanda, icyo mbona baba bashaka gukora ni ukuvuga nyine turafata umuririmbyi nka Kizito tumutorotire, tumuzize indirimbo yaririmbye idahwitse, bityo bitume abaririmbyi bose bajye baririmba ibyo dushaka. Ko nibabona twafashe Kizito ukunzwe, Kizito waruzwi, nibabona twamutoritiriye, bakamenya yuko twamufashe nk'ingwa, twamufashe nk'intama dusanze mu nzira igenda, tukamukora ibyo dushaka, tukamufunga. N'abandi baririmbyi bose bazaceceka, bazajya bavuga icyo dushaka, bazaba barimba ibyo dushaka, bazaba bakoma amashyi ya guverinoma. Ibyo rero ni terorisme, no gusikeringa abantu, gushyira abantu intego yanjye ya mbere uvuye isi yose umuriro utungutse, zifashisha agahinda n'akababaro nahise abandi ibyishimo. Ariko sinzigera nkoresha ibyishimo nahawe ngo mbababaze, n'agasana zabiduhamo ubuzima bugashira.